Shimwe waramutse neza uyu n'umunsi wanjye uyu n'umunsi wawe kubera umunsi mwiza nongera ngushimire kuba mu ijambo ry'Imana kugirira Imana yawe umwanya n'ukuri ibi bintu n'ubibamo ukabigomamo ubuzima bwawe bwa Gikristo iminsi yawe ufite hano ku isi izahinduka kandi izahinduka irushaho kuba myiza urushaho kumenya Kristo n'ahandi hantu tumenyera Kristo ni uburyo yatwihishuriye mu ijambo rye. Hari igihe umuntu aba yumva yamenyera Kristo mu bundi buryo amwerekwe amanuke mu nzoza mubone ariko reka nkubwire n'abagiye bagenderwa muri ubwo buryo ntabwo bahise barekera gusoma Bibiliya. Oya, ashobora kugenderera rwose, ushobora kugirana na visitation ukagenderwa cyangwa nawe ugazamurwa ukagira ibyo werekwa ariko ntabwo bituma ngo umuntu arekera gusoma Bibiliya. Muri Bibiliya Yesu yatwihishuriye, Imana yatwihishuriye mu buryo buri detaye. Turushaho kuyimenya, tukamenya imigambi yayo kuri twe, tukamenya imigambi yayo mu isi, tukamenya imigambi yayo nyuma y'ubu buzima n'ibyo tubikiwe. Rero ugikomeza ushyire amaso yawe, ibitekerezo byawe, ubwenge bwawe mu ijambo ry'Imana. Uryige, wihugurane n'abandi bigisha beza bavuga ijambo ry'Imana, uryige rigwirire mu mutima wawe. Uzaba umukristo utoshye. Wiri imbuto mu gihe cyose. Umeze nk'icya giti cyatewe hafi y'amazi. Ni ukuvuga ngo nubwo isi yakakara kuko isi zizarushaho kuba mbi uko twegera ibihe bya nyuma ntabwo izagenda iba nziza yewe n'abantu benshi bazagenda urukundo bakunda Imana ruzagenda rukonja ariko nugwiza ijambo ry'Imana mu mutima wawe uzakomeza kumera nka kera giti cyatewe hafi y'amazi ngo ukere imbuto mu bihe byose nuvuga ngo izuba rizacana ibyaha bigwira iruhande rwawe yewe n'ibintu biguhinyuze ariko ukomeze ushorere imizi muri Kristo kubera icyo wabitse mu mutima wawe. Reka dufatanye gusoma, turimo turasoma mu nzu bwa Isaya, tugeze ku gice cyaho cya 44. Kuva ku murongo wa mbere, ngo ariko rero noneho umva Yakobo umugaragu wanjye, Isiraheli natoranyije. Uwiteka wakuremye akagukuza uhereye ukiri mu nda, kandi ari we uzajya agufasha. Aravuga ati, witinya Yakobo umugaragu wanjye, Yeshuruni uwishwe n'inyota nzamusukira amazi, nzatembesha imigezi ku butaka. Bwumye urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye n'abana bawe nzabaha umugisha. Yeshuruni ngo birasobanuye ngo utunganye. Yeshuruni natoranyije utunganye. Ngo uwishwe n'inyota nzamusukiraho amazi, nzatembesha imigezi ku butaka. Bwumye urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye n'abana bawe nzabaha umugisha. Aya ni amasezerano rwose aryoshye ariko ubuzima bw'abatoranyijwe n'Imana bw'abakiriye Kristo mu buzima bwabo bakaba baremeye gukingura Kristo imitima yabo. Nguwite kwa kuremye akagukuza uhereye ukiri mu nda kandi ari we uzajya agufasha. Aravuga ati, witinya Yakobo umugaragu wanjye, Yeshuruni natoranyije. Uwishwe n'inyota nzamusukira amazi, mu yandi magambo sinzatuma inyota imwica burundu, nzatembesha imigezi ku butaka bwumye. Hahandi hatari hari ubuzima nzahatembeshamo imigezi kandi n'urubyaro rwe nzarusukaho umwuka wanjye n'abana bawe nzabaha umugisha. Ibi bintu byose biraryoshye kandi biracyari umugabane wacu. Murongo wa kane, bazamera nk'uko imikinga yo ku migezi imerera mu bwatsi. Umwe azavuga ati, ndi uwo Uwiteka, undi aziyita izina rya Yakobo, undi aziyandikira n'ukuboko kwe ko ari uw'Uwiteka, yihimbe izina rya Isirayeli. Uwiteka umwami wa Isirayeli, Uwiteka nyiringabo umucunguzi we aravuga ati, ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka kandi nta yindi mana ibaho itari njye. Ku murongo wa kane havuze ngo bazamera nk'uko imikinga yo ku migezi imerera mu bwatsi, ni rwa rubyaro rw'Uwiteka b'abana babo. Iki cyanditswe ngo bazamera nk'uko imikinga yo ku migezi imerera mu bwatsi byasobanuye muri Bibiliya ijambo ry'Imana ngo bazamera nk'ibiti byuhiwe cyangwa se ibiti bitewe ku migezi. Murabizi ibiti bitewe ku migezi biba bitandukanye n'ibiti biteye ku gasozi kubera ko imizi yabyo ibishoreye mu mazi. Bazagira ubuzima butoshye kuko bazakomeza kubera Imana ubwoko. Ngo umwe azavuga ati, ndi uw'Uwiteka, baziyitirira Imana, bazifuza kwiyomatanya cyangwa komatana n'iyo mana. Ngo undi aziyita izina rya Yakobo, undi aziyandikira n'ukuboko ko ati, uri Uwiteka, yihimba izina rya Isirayeli. Uwiteka umwami wa Isirayeli, Uwiteka nyiringabo umucunguzi we aravuga ati, ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka kandi nta yindi mana ibaho itari njye. Ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka cyangwa ndi Alfa na Omega nko tugenda kubivuga ndi itangiriro n'iherezo. Hagati aha ngaha hari igihe hatubana isobe kwibaza, ese Imana iri kumwe nanjye, ese niyo yampamagaye, ese iri kumwe nanjye muri urugendo. Ariko yavuze itangiriro ikamenya n'iherezo, burya n'ahandi irahari, ntabwo yahasimbutse ngo ihagusige uri wenyine. Ngo mwe kugira ubwoba ngo mutinye, kera sinabikubwiye nkabigaragaza, namwe muri abagabo bo kumpamya, hariho indi mana ibaho itari njye. Ni koko nta kindi gitari ubwanjye sinkizi. Abarimo ibishushanyo bibajwe bose ntacyo bamaze, ibintu byabo by'umurimbo ntacyo bizamara, ndetse n'ibyo batangaho abagabo ntibireba kandi ntacyo bizi. Nicyo gituma bakorwa n'isoni. Ibaze gutanga umugabo ho ikigirwamana cyangwa igishushanyo gisenywa, ntago bibona. Niyo mpamvu bizakorwa n'isoni. Ninde waremye ikigirwamana agacura igishushanyo kibajwe kitagira umumaro? Dore bagenzi be bose bazakorwa n'isoni, abanyabukorikori babyo n'abantu gusa bose.
nibateranire hamwe bahagarare bazagira ubwoba isoni zizabakorera hamwe umucuzi yende icyuma akakivugutira mu makara akagicurisha inyundo akakirambura no kuboko kwe gukomeye nyamari yashonje acika intege atanywa amazi akaraba nuvuga ngo ni umuntu ubuntu udafite imbaraga ni gute yarema imana hanyuma ikaba imana nawe ari umuntu yagize inyota araraba yagize inzara yikubita hasi ngo umubaji w'ibishushanyo arega umugozi akagiharatuza ikaramu akakibaza n'imbazo akakigera cyose n'icyuma kigera akagishushanya n'ishusho y'umuntu kikagira uburanga nk'ubw'umuntu nuko kikaba mu nzu zabo ibi bintu bumva kuko bitarukubura ubwenge ni umuntu wagikoze kandi arashaka ko kimubera imana kandi ari we wagikoze umuntu se yakora imana hanyuma ikaba imana muri bibiliya ijambo ry'imana kuva ku murongo wa 10 kugeza kuri 13 ngo uwiremera imana akicurikirwa imana ntacyo bimumarira abayiyoboka bose bazakorwa n'isoni ababikora n'abanyabukorikori basanzwe ngaho bose nibakorane bigaragaze nibahinde umushyitsi bakorwe n'ikimwaro umucuzi w'icyuma aragikata akagicanira agicurisha inyundo akoresheje imbaraga nyamara yashonje abura imbaraga yatabonye cyangwa acika intege umubaji w'amashusho abanza gupimisha umugozi ashushanya icyo ashaka akagikata akoresha ibyuma byabigenewe akagiha ishusho y'umuntu agiha ubwiza yarangiza akagishyira mu nzu ye umubaji atema isederi cyangwa isipure ashobora no guhitamo igiti kinini yateretse mu ishyamba aterana za pinusi imvura ikazikuza akamara akamaro k'ibyo biti ni ugucanwa umuntu arabicana agasusuruka abitekesha n'ibyo kurya nyamara abibazamo imana akayisenga abibazamo ikigirwamana akagipfukamira murumva ibi bintu koko bitarukubura ubwenge ariko ikintu kibabaje nuko abantu bakijya mu nzu z'abapfumu ari benshi cyane kandi nasanze kimwe mu byaha bigorana kwihana cyangwa kwatura nuko abantu bakijya mu nzu z'abapfumu biragoye pe hari igihe kubwo ubuntu bw'imana imana igukinguraho nk'amaso gatoya ugasanga umuntu ari mu nzu y'imana ariko ntasiba no mu bapfumu ubutabazi bwe arabushakira mu bapfumu amafaranga yifuza mu bucuruzi bwe arashakira mu bapfumu amahorongo ashaka mu rugo rwe akayashakira mu bapfumu biteye agahinda ni cyaha gikojeje isoni niyo mpamvu no kugihana bigoye ariko mu by'ukuri ni ibi ngibi umucuzi niwe wafashe icyuma aragicura yafashe igiti kimwe aragicanisha kugira ngo ashyuhe aragitekesha bene magambo abihindura amakara hanyuma kikongera kigahinduka imana gute ni ukubura ubwenge n'ikinyoma cya satani giteye agahinda dukomeje ku murongo wa 16 ngo ingere ya kimwe ayicanisha umuriro indi ngere akayokesha inyama akayirya agahaga kandi acyota akavuga ati ararara shize imbeho mbonye umuriro maze ingere ya kisigaye akayigira ikigirwamana aricyo gishushanyo kibajwe akagipfukamira akakiramya akagisenga ati nkiza kuri imana yanjye biteye agahinda ariko nubwo biteye agahinda biruzuye kujya mu bapfumu umuntu akumva ariho yabonera ubutabazi bwihuse kuruta uko imana yadutabara uzi ko nubwo itadutabara ari byiza gutegereza mu nzu yayo rwose nibwo barakubwira ati umupfumu azaguha urubyaro cyangwa azaguha gushaka cyangwa azaguha amahoro ku mugore wawe n'umugabo wawe uzi ko byahitamo gutegereza mu nzu y'imana washaka ko azapfa ibyo ngibyo washaka kutabibonye imana itugirire ubuntu 18 ngo ntacyo bazi kandi ntacyo batekereza kuko yabahumye amaso ntibabashe kureba ikabanangira imitima ntibabashe kumenya ntawibuka ntawumenya ngo jijuke avuga ati ingere ya kimwe nayicanishije umuriro amakara nyatarisha umutsima nyotsaho n'inyama nayirya mbese ingere ya kisigaye ndahindura icyo kuziririza ngapfukamira ingere y'igiti uyu muntu aryivu ayobejwe n'umutima wibeshya ntabasha gukiza ubugingo bwe ntarushya yibaza ati mbese icyo ufite mu ntoki si ikinyoma imana itugirire ubuntu kuri uyu murongo wa 18 havuze ngo ntacyo bazi kandi ntacyo batekereza kuko yabahumye amaso ntibabashe kureba ikabanangira imitima ntibabashe kumenya uyu murongo uteye ubwoba na ugeranye n'uwo tubona mu rwandiko rwa mbere rw'abaromi igice cya mbere umurongo wa 28 wenda uze gusoma igice cyose kugira ngo umenye impamvu y'uyu murongo ngo kandi ubwo banze kumenya imana nicyo cyatumye imana ibareka ngo bagire imitima yabaye akahebwe bakora ibidakwiriye imana igire ku muntu wanze kuyimenya umutima ukaba akahebwe ukanangirwa buri muntu uvuga ngo mana numva bavuga kubaho none unyihishurire uwo muntu aba afite umutima uciye bugufi kuruta umuntu uvuga ngo mana ntubaho nturiho abo twita abate cyangwa abantu batizera imana bavuga ko nta mana iriho ariko uzi ikintu cyabaye imana yabo niba ubwabo ni uvuga ngo baba biringiye kuruta izo nkuru zose bumva z'imana rero imana igire ku mutima ukaba akahebwe ukanangirwa ntiwumve kuko aribyo ariyo mahitamo yawe guhakana no gusuzugura imana imana nta iriho imana itugirire ubuntu ngo ntawibuka ntawumenya ngo ajijuke avuga ati ingere ya kimwe nayicanishije umuriro amakara nyatarisha umutsima nyotsaho n'inyama ndayirya mbese ingere ya kisigaye nayihindura icyo kuziririza ngapfukamira ingere y'igiti
uyu muntu hari givu ayobejwe n'umutima wibeshya ntabasha gukiza ubugingo bwe ntarushya yibaza ati mbese icyo ufite mu ntoki si ikinyoma buryo umuntu wese atekereza avuga ati ibi bintu ndimo ntago ari ibinyoma ibintu ndimo kuko ntago bizanyica buryo umutima waca bugufi ukakira Imana ariko hari igihe ahitamo kuwunangira hanyuma n'Imana ikayimera umutima ukanangirwa Imana itugirira ubuntu 21 nuko Yakobo we Israheli we wibuka ibyo kuko uri umugaragu wanjye ibyibuka nayo itajya muri bibigirwamana ubyibuka kuko uri umugaragu wanjye ninge wakuremye uri umugaragu wanjye Israheli sinzakwibagirwa neyuye ibicumuro byawe nk'igicu cya rukokoma ibyaha byawe mbikuyeho nk'igicu ngarukira kuko nagucunguye ririmba wajuru we kuko Uwiteka yabikoze rangurura wakuzimu ko hasi we nimuturagare muririmbe mwa misozi imwe nawe shyamba n'igiti cyose kiririmo kuko Uwiteka yacunguye Yakobo kandi azibonera icyubahiro muri Israheli Uwiteka umucunguzi wawe ari wowe wagukujije uhereye ukiri mu nda aravuga ati Uwiteka ni njyewe waremye byose mbamba ijuru njyenyine ndambura isi hari uwo twari kumwe Imana ibikora hari umuntu wari uhari ngo abayihinyuze uyu munsi ngo avuge ngo Imana ntiriho indagu z'abanyabinyoma nzihindura ubusa abarozi nkabatera ibisazi nzasubiza inyuma abanyabwenge ubwenge bwabo nzabuhindura ubupfu Uwiteka ari gukomeza ijambo ry'umugaragu we agasohoza inama z'intumwa ze avuga iby'Yerusalemu ati hazaturwa akavuga iby'imidugudu y'Ubuyuda ati izubakwa kandi nzubura imyanya yaho yabaye amatongo abwira nimuhengera ati kama bigakomeza mbere magambo afite ijambo ritegeka buri kintu cyose reka turangirize kuri uyu murongo wa 28 usoza iki gice cya 44 ngo kandi avuga ibyakuro ati numushumba wanjye azasohoza ibyo nshaka byose akavuga iby'Yerusalemu ati hazubakwa kandi avuga iby'urusengero ati urufatiro rwawe ruzashyirwaho mu yandi magambo ibintu byose abishyira mu buryo kandi bikajya mu buryo bikamwumvira icyamuka rushaho kumwiringira yewe no guhinduka ijwi ryatuma batamunzi bamumenya abakiri mu nzu z'abapfumu nukuri abanyabwenge bajyayo abatunze bakajyayo abakenye bakajyayo biteye agahinda ariko urijwe imana yakoresha kugira ngo abantu bahindukire kandi nawe ukwiye guhagarara mu mwami neza ntago wagiye bora abantu nawe ahantu utari mujya imana iguhe umugisha imana ikugwiriza imbaraga ugira umunsi mwiza